Uretse, uretse. Nagira gutya. Ndagukoramo inkano. Ndarya nimwuka byarabwe. Noneho ko bigiye kumbera danger, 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 pafu. Bagiye ngaha. Aka katwakikiye. Ngaha. Abo bati dore aho ndi. Alo. Ariko muzehe turaba tutaragira aho ngaho ngo tugume dukine iby'ibisoro. Uzi ko twabuze urubyaro, njyewe n'umugore wanjye tutakibyara, byanze burundu. Mazima imyaka ingahe? Do. 5 se? Imyaka 5 yose. Data we, nzi ko nzi ahantu hari umuvuzi. Ngiye kuzamba ngukara pe. Nzi ahantu hari umuvuzi ukoraho. Ngiye kuzamba ngukara nubwo ndi gukina ibi bintu byose nta n'icyo kimariye. Yewe, ngiye kuzamba ngukara. Reka nkwereke, ufite amafaranga se? Amafaranga kwa mwana mboka, ntabwo uzi ko ari ibyatsi. Ejo bundi mperutse kugurisha ikimasa. Reka nkwereke, umuvuzi mfite bisaba ko urajyana n'umugore, ko wajyana n'umugore, ariko bigahita biba nonaha. Iyo bitinze birapfa, iyo bitinze birapfa. Marita. Karame. Endano nkubwiye, noneho wasanga igisubizo cyacu kibonetse, ariko gusinzi. Komera cyane. Dore uyu musaza bamwita Karavayi, uyu bamwita Karavayi. Yego, ndamubona. Uyu Karavayi ngo turanyanga duhe umuti tukabyarana. Ahantu hari umuti nkabyara? Cyane. Ntabwo bishoboka. Ahubwo ngo impanga. Gira tugende rwose. Karavayi ngo hano. Uzi ko n'amazi 15 nararubuze? Ubu mfite abana bane bavuka umunsi. Nanjye mwana paka bane. Tugende, tugende. Bane bavuka umunsi. Twagiye. Tugende. Twagiye, nanjye ndashaka kurya. Njye namaze igihe kinini nararubuze. Ariko twabyara none. Twabyare. Kuzampemba ariko. Byanshimishije. Uyu njye nzagwa eshanu, umugore wanjye ntabwo arakakizongera ko bimeze. Kandi muzabinyanga mugashya, tugende nimuzajya. None se nkubeshye? Njyewe mwana mboka sinjya mbeshya, usubize. Oya, n'ubundi Muri dusangiye karitsiye igihe kinini, baranzi. uri umuntu w'umugabo. Batarava, ntabwo rwose nakubeshya, urabizi turasangira. Ndabona tugezeyo, ni hano. Nga nyine hanze kumanga wumve, ndabona hari n'inkuta, ariko se tarava ahantu hari izi nkuta zimeze gutya? Ugiye guteranya abagore b'inaha kuri hangari aha. Shamani, byanshimisha mani. Kuko kubone. Yamaye nka nyamara nubwo ureba nari nararubuze imyaka 10 None se Cumi ko n'ibiri yose. Ariko se natwe noneho byashoboka? Tumaze 5. Amaye nka mwe nugukozaho. Komanga noneho twumve ko bakingura, ariko nge mwana boka ngewe ubundi baranzi. Yamaye uyu se kandi ko tarava ko nigiriye ubwoba, tugende. Shira, nanjye ndatinya. Uyu muntu Reka ndebe abantu turi kumwe noneho utujyane. Ntari kugenda. Ko tarava ntabwo. Reka bijyanire uyu nguyu naza. Se madamu wanjye se naku. Mbone se ubundi ko ariwe kibazo, ariko Nawe kazera. Mugende, mugende, mugende. Nimuze, nimuze tugende. Gende shara, ariko birakaze. Baje, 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 baje. Baba we. Baje. Turabageze. Turabiye rwose. Abambari baraje. Baje, baje, baje. Bari bageze. Bari ngabariya baje, baje. Turagiye. Rwose, rwose. Wowe tuza ko turatereye, wowe ceceke, utu tuntu twanjye turabikora. Yego. Kabisa se turava ko mbona tugeze hano mu kera gake, hari umuntu wadukinguriye umeze nk'ipusi. Nanjye namubonye. Cecere, wamubonye wowe umuntu umeze? Namutinya. Ndi kwitinya njyewe, njye mwana ko kandi Buriya umuti utangirira mu irembo, muceceke. Ceceke, umuti utangira mu irembo. Umuti utangira mu irembo, muceceke. Ahubwo katsimbuke mbarebere ko bamenye ko twaje. Genda. None se ubwo n'uwo munyatuvura ameze nk'uriya yadukinguriye? Urabavura se? Reka da! Buriya rero umuntu urabavura ameze nka ngende ndebe. Genda uturebere. Ugira ngo se? Aha njye mba nifite n'ubwoba. Sha, nanjye mfite ubwoba. Muraho. Mana y'abakurambere, wowe urwa hehe? Urwa bite shakata? Muraho babyeyi. Bite? Muraho neza. Turaho. Ni njyewe wa wundi. Ntigweho nde? Umwe mwavuye. Turakara kabwa. Abakurambere ntabwo bakuzi. Baranze. Ni umwe mwahaye impanga z'abana bane. Impanga z'abana bane. Ndakwibutse. Muzehe Karavayi. Karavayi. Uragenzwa n'iki? Hari abantu narinzanye. Nabo avuga vuba, avuga vuba. Abantu muzanye ngo nabo mubakorere nk'uko mwavuze. Bari hehe? Bari hehe? Hano hanze. Bari hehe? Wanjye aza kwereka. Naravuze ko nzahajya. Ngo aravuze ngo nimwinjire. Ngo nimwinjire abakorere. Ngo twinjire. Nimwinjire. Twinjire. Ari ahantu ndajyayo koko. Oya humura. Uhitamo ubwoba, uhitemo n'umwana. Abana bane nabonye ko nagiyeyo. Nawe va mu bintu by'ubwoba ubona abantu wanjye rero badafite ubwoba. Cya kintu giteye ubwoba nakibonye njyewe. Mpaye. Dore dore dore. Ave ave ave, uretse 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 gukandagira abakuru de. Ave, urabona utamubona utwara umukamyi. Muze gake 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 gake. Gake. Utarenga utarenga utarenga. Utarenga. Muragenzwa n'iki? Muragenzwa n'iki? Nyine. Dore nkawe. Dore dore. Aha! Si ubona ko utangiye kubazana? Do do do. Nari nabivuze. Ngaho. Muvuga iki wagira? Hasi wikandagira abakuru we. Muvuga iki wagira? Nyine mubyeyi. Ntubwajagura ibyo bwajagura se nyine ntabwo. Nyine no nagabyara. Ntagabyara. Ngo niko bimeze muko. Ntabwo byara. Ikibazo cyo kutabyara. Uvuga. Tera imbuto hano, tera imbuto hano. Tera imbuto ciraho gatatu. Tera waki. Kagiyongera. Wowe ni agakecuru ka nyogosenge kakugiriyeyo. Ni ka nyogosenge, urakazi? Ka nyogosenge ka niko kabiguteye. Urumva, urumva? Ndakazi. Ubu rero igikurikiye ngiye kubakorera ikintu bita deliverance. Deliverance muzi icyo ari cyo? Ntabwo Ntabwo tugize. Ntabwo muzi deliverance icyo ari cyo. Ntabwo bw'ibisatsi. Umva rero kamubwire. Oya ariko kamaze nongere mbashyigikiriza abakuru. Abakuru barambwiye. Ica mugabo ngera utera imbuto, ngera utera imbuto. Shiraho gatatu. Izindi inshuro eshatu. Shiraho gatatu. Umva amadahaguruka. Haguruka, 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 haguruka. Ageze. Uru rugabo rwawe nirwo rutabyara. Ageze. Haguruka. Mwese muhaguruke. Muhaguruke, muhaguruke. Wa rugabo we rero ugiye ku ruhande. Niwe utari. Umugabo wawe niwe utabyara ugiye hariya. Mwese aragenda atsige. Waya. Nakubwi. Kote. Utarate. Isuwe. Nibyo nakubwiraga. Umugabo wawe ntabwo abyara. Nese kuba atabyara bivuze ko. Oya, ariko se ntabwo nzi. Nese wowe ubwiye ko arimo asenga. Ugiye guha amahane. Ngiye kugutera inda y'amezi abiri. Ukumva? Oya shiri we, oya. Oya. Oya shiri we, ntuzayintera. Mame, iri si ishyano. Watuma nkuteza abakuru. Oya, oya mbabara wiba neza. Oya ariko tuza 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 tuza. Tuza nkujyane Oya tuza. oya ndi kumva mfite ubwoba nshaka gusohoka. Ushaka ko abakuru bakurya? Ushaka ko bakurya? Niba utabishaka rero, niba ukaba ushaka urubyaro, tugiye kugenda mu cyumba cyanjye mu buriri. Ndagutera inda y'amezi ane, urategereza n'amezi ane urahita ubyara. Niko abakuru babyanze. Gusa ntabwo umugabo wanjye ko abantu bakwiye. Uriya ni umugabo se karimbwa. Oya ni umugabo wanjye. Ushaka ko nguteza abakuru? Oya ntabwo nabishaka. Ngaho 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 twagiye twagiye. Vayo vayo tugende. Bugiye sha bugiye. Ariko icongo nayo irashaje pe. Mwana mboka narwa hajya kiriya kitindigasani bakitajya ngo ni sabizeze isigiye umugore wanjye ubu kiramukorera ibikira, ariko iyi congo irashaje. Yewe we. Buretse. Kado ndashaka abakuru bawe, ikibazo cyawe bagikemuye. Ndavayo, vayo, winjira ufata umugore wawe. Bagize ute? Ikibazo cyakemutse. Umugore wanjye se kandi wakisasa we? Uzane n'amaturo y'abakuru, uzane n'amaturo y'abakuru. Noneho naje. Nawe uri kumva wakigabo. Noneho naje narakaye. Waje Umugore wara wanjye musigiye umukozi biki? Umugore wawe. Agukoze biki? Osheri yangize. Baje cucu, urumva nta mudaravuye ko mukora deliverance. None se wamuderevenge? Nta mudereve wanjye, cucu. Ururu ariko twara umugore wawe mugende muzapfe, namugize murahita mukabya.